Ni Kayo Kanyarwanda ku nikeri wanyu ubasuhuza uyu munsi. Kayo Kanyarwanda alias Silvestre kwa kuko hari wambwiye ati se ko ati jyewe kuvuga Kayo Kanyarwanda turashaka kwihisha cyangwa oya no ndazwi ni Silvestre. Gusa nari nahisemo iriya pseudonyme, c'est un clin d'œil kuri ya association yanjye nari narashinze yitwa Kanyarwanda, iracyanariho. Hanyuma kabeho nini n'indamutso nkunda cyane y'ikinyarwanda, nayo rimwe nzababwiraho nayikuye. Uyu munsi rero ndagira ngo mbaganirize kuri iyi ntambara y'akarere irimo itegurwa sous nos yeux. Donc cette nouvelle guerre régionale irimo itegurwa kuzaba iwacu hariya mu mezi ari imbere cyangwa mu myaka iri imbere ariko itarenze ibiri nkurikije uko mbibona. Mbese ikazamera nka ya yindi yabaye guhera muri 1990 kugera mu 2000. Nayo yabaye inugero regionale yafasha u Rwanda n'u Burundi na Congo, kuko bo hari igihe abantu bajya hari igihe tujya twibagirwa yuko iriya ntambara mu itegurwa ryayo no mu mikorerwe yayo yari intambara yari igamije ziriya yo gukora ari bitatu ikaba yaranabigezemo. Mu Burundi abantu tujya twibagirwa yuko muri iriya ntambara mu Burundi hishwe brutalement abaperezida babiri ndetse Ndadaye wicwa hapfuye mu Burundi ibihumbi n'ibihumbagiza by'abaturage nyine abahutu n'abatutsi habaye za masakre. Donc la guerre a touché le Burundi cyane ariko byo ntibyavuzwe cyane nk'u Rwanda na Congo. Ndadaye ndi mwibuke ko yishwe hashize imyaka itatu gusa intambara yo mu Rwanda itangiye kandi yari igikomeza. Dada yicwa n'abantu bamwishe bahise bajya i Bugande nyine aho inkotanyi nazo ziropliyaga icyo gihe nyine ngo bahungiyeyo bafatwa na neza n'iki nk'uko byavuzwe mu makuru kandi bikivugwa naho ntaryamera yishwe nyuma y'amezi atandatu gusa bamwicana na Habyarimana nyine mu ndege imwe nabyo mucyo nta ngewe mbona kitari hazard kuko ntabwo ntaryamira hari abantu bakeka ko ntaryamira bari Dar es Salaam agahita avuga ngo kana ngo niko shaho Juvenal ngo uretse nicare iruhande rwawe tugende twiganirira no yarapanzwe kugira ngo ajye muri iriya ndege etsetera n'ayandi mateka. Intambara yo yari regional n'ubu ngubu intambara izaba regional uko iri gutegurwa izaba regional wenda ntihazabura n'ibindi bihugu biyenterivonamo diretoma cyangwa bigiramo uruhare indirect nk'uko yandi nayo byaje kuba hari ibihugu byinshi cyane byayintebonyemo ariko l'epicentre yayo
epicentre ni ukuvuga nka kurya umutingito w'isuba, bakavuga bati hariya niho byaturikiye bwa mbere, ariko bikitanda hirya no hino. L'epicentre izaba Rwanda, Burundi na Congo, essentiellement est du Congo. Ushobora kuvuga uti se iyo ntambara kuvuga ngo izabura, urabivuga bishingiye kuki? Niba ngombwa nako nzabikora, tuzakora une chronique sur icyo nakwita tuvuge la géopolitique des guerres africaines, aho nzagerageza kuba icyo kuba kwanaliza uriya umushinga w'iriya ntambara, mbese kwanaliza imishinga y'intambara zo muri Afurika ukuntu ikorwa, mpereye kuri iriya yabaye iwacu n'igiye kuhaba. Icyo gihe tuzarebera hamwe uwo mushinga nyine ukuntu utegura, kuko intambara z'ubu ni umushinga, kandi nabyita ko ari umushinga ekonomiki. Intambara z'ubu ubona ko kuko nta ideoloji ikibaho, ideoloji donc Abanyamerika n'Abarusi ubungubu batekereza kimwe, nta komunisime kibaho, n'Abashinwa c'est la même chose. Donc byose ubungubu c'est l'idéologie de l'argent. Et donc ce sont des guerres, imishinga économique nk'uko yayindi yabaye irya yopoje nyine Abanyamerika n'Abongereza n'Abafaransa mu karere. C'était pas une guerre idéologique kuko bose batekereza kimwe sur le plan idéologique. C'était une guerre économique, d'influence économique. Ubwo rero tuzareba hamwe ukuntu umushinga w'intambara ukuntu uba conçu, donc ukuntu utekerezwa, ukuntu ba formule bawushyira bawandika, ukuntu bakawaza objectif etc., ukuntu bawushyirwa mu bikorwa implementation kuri terrain, ndetse nyuma bakana n'ukuntu bamonitoringa nyine bakora evaluation yabo, bakareba niba za objectif zaragezweho n'iki, byaba ngombwa bakanawajista bakora nk'akandi gatambaro, mbese nka kurya n'ubundi bakoze muri Kongo ya mbere ya Kabila 1, babona bitari satisfaisant bagakora Kabila 2, fait gutyo kwa. N'ubu rero hari intambara iri gukorwa hariya, iri gutegurwa hariya, ngira ngo tuvugeho. Mushobora kuvuga uti ahawe ntayo izaba mukajya gu ti turaserenga kwa Gitwaza ntayo izaba. Ibyo nanjye nibyo nifuza, wenda nanjye nzajya nsenga, ariko turebe iramutse ibaye iriya ntambara yo mu karere, iramutse ibaye ese yagira izihe konsekanse ku Rwanda no kuri sosiyete y'u Rwanda, kuko ahangaha niho ipfundo riri. Kuko intambara zo mu karere, turi mu karere kabi, ubwo nzabisobanura muri iyo kronike yindi, turi mu karere kabi, ntabwo tuzayazivita, na nyuma y'iriya hazaba n'iyindi. Ikintu dushobora kujera twebwe nk'Abanyarwanda ni ukureba konsekansi igira kuri sosiyete yacu, mbese tukabetona sosiyete yacu, tukayitunganya ku buryo habaye n'izo za sokuse géopolitique zizajya zigira ingaruka nke kuri sosiyete yacu, cyane cyane ntizigire nka ziriya iriya ntambara yagize iriya ntambara des années 90 iwacu, kwa génocide, massacre,
kawosi donc ibintu nk'ibyo kwa iyo rero niho niyo nicyo cyampagurukije uyu munsi kugira ngo turebe niba iriya ntambara igiye kuba itaza challenginga ya sloga yacu tuvuga buri munsi kuva muri 94 ya sloga tuvuga never again plus jamais ça c'est mu kinyarwanda ntibizasubire na rimwe iyo niyo sloga muzi ko tuyivuga igihe cyose nibyo rero nagira ngo ndebe hano turebere hamwe uyu munsi kwa kuko en fait burya iyo ziriya ntambara z'uturere ziteguwe dege regional nka kuriya zizanywe n'abandi ibihugu zamatse ibihugu babifitemo inyungu wenda n'ibindi de puissance regionale nazo zifitemo inyungu twebwe ziturenze ok twebwe iyo ntambara igeze mu gihugu cyacu ishingira ampleur igira ubukana igira mu kudusenya no kudusenyera igihugu bari inversement directement proportionnel n'ibibazo twebwe ubwacu au niveau interne local dusanzwe dufite donc bivuga iyo dusanzwe dufite amakimbirane mu gihugu hagati yacu amasinde iyo dusanzwe dufite amasinde iyo ntambara zikayaheraho noneho tugashwanyuka cyane ariko ihera ku masinde tuba dusanzwe twe dufitanye sinziriba mubyumva mfite ni nk'uko imvura tuvuga imvura iguye ahantu imvura iguye ahantu imvura yonyine ni imvura nta igwa ahantu niba iguye ku mujyi runaka amazu asanzwe akomeye nta cyaba cyangwa ababaragaho haje nk'imvura y'ibiza kwa imvura y'umwuzure yahatara izisenyuka ni za zindi n'ubundi zisanzwe zari zifite umusingi donc fondasiyo itameze neza la toiture ntuza igisenge cyubakishije intuza zaboze inzugi zidafata neza ibintu nk'ibyo kwa nizo zisenyuka kurusha izindi aha rero nagira ngo turebe nyine niba sloga yacu ya never again mu Rwanda itagiye kongera kuba challenged iriya ntambara rero yateye dufite amasinde akomeye mu gihugu bwacu nza gukarasa mu bice nka bine mu bice bine amasinde nyira ngo uri mu nyumva wese uzi ikinyarwanda abakiri bato reka mbabwire iyo bavuga ngo abantu bafitanye amasinde afite ça veut dire un conflit latent iri aho itari yaba crise sibyo uko byagendaga mu kinyarwanda ubundi akenshi mu kinyarwanda abantu bapfaga imirima abaturanyi nk'uko ukabyuka nka mu gitondo ugasanga umuturanyi wawe mu masaha ubyutse wenda wari urangaye mu masaha ine ukabona yahinze yatangiye kurima amasinde mu murima wawe ageze nka hejuru iriya ugahita uza wiruka n'amacumu n'abahungu bawe nicyo ukamubwira uti hagarara utangaha ni mu wanjye urumva agahita amanura isuka ati nanjye ni mu wanjye mugatonganaho gato mu noneho mukavuga muti ibi tugomba kubyigaho buhagaritse guhinga nyine mukamuhagaritse mugateranya abavandimwe ibiki byose wa murimo ukagomba kuba amasinde tanke mutari mwarangiza cya kibazo mukiri muri negosiyasiyo rero cyarangiraga generale cyarangiraga swate mwumvikanye ya masinde akazahingwamo umurima n'uwo bemeje ko arahe
cyangwa se bikarangira byarananiranye mukarwada mukicana bikagira bite, aho niho le conflit iba ya dégénéré yabaye crise. No mu Rwanda rero ni kimwe, reka turebe amasinde yari ariho icyo gihe yatumye tugera hariya, intambara iza nyine ikabakome nk'imbarutso noneho mbese la pression y'intambara igatuma ya masinde avamo crise tukamarana. Muri sosiyete y'u Rwanda y'icyo gihe intambara itera, hari isinde risanzwe rizwi. Uyu munsi ndayalistinga gusa aya masinde, hanyuma mu makronike azakurikiraho tuzajye tureba isinde buri sinde uko rihagaze. Uyu munsi turebe aho rigeze, niba ubu ngubu haramutse habaye intambara iryo sinde ritakongera rikaduteranya. Njyewe rero nanda yakarasa mu masinde ane. Isinde rya mbere nicyo nakwita isinde ry'amoko, mbese isi iri rizwi isinde rya gahutu gatutsi, le conflit ethnique, iriya clivage ethnique iri mu Rwanda ya gahutu gatutsi. Tuzayiganiraho longomanza, nzafata risque yo kwivugaho ko kuvuga kuri biriya bintu muzi ukuntu ari ibintu très sensible, biri très risqué, ariko hari igihe kizagera tukaoblige kubivuga. Rega nka bya bindi bavuga ngo uzaterura ntumwica ishurume. Gusa uyu munsi akantu icyo nagira mbivuga ngo ndagira mvuge kuri iyo tabu gusa yantura kiriya kibazo njyewe. Même aujourd'hui, il y a des gens qui ont été en train de se faire, peu importe. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des petits groupes qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Kunda kuvuga ibintu by'abahutu n'abatutsi ngo ibyo bintu ngo ibyo ni ibiki, urumva ngo ngenge ibyo simbikunda tusa, urumva ngo rwose ngo ibyo byaha ibyo ni ibintu ngo reka ngo twivugire bya brochette cyangwa ngo iby'abagore ngo reka twivugire ibindi. Nk'umunyamahanga iyo ahuye n'umunyarwanda, iyo umunyarwanda akamubwira ati ijoro ry'i Rwanda uhera arakubaza ati ese tuwe hutu hututsi, abanyarwanda iyo umubaje icyo rwose ahita arakara agahita ngo nongo pourquoi ngo ngiye ngo je suis ngo je suis rwandais ngo ibyo si ngo ni ibiki mbaye mu Rwanda n'ibintu nk'ibyo sinibaye. Ngiye ibyo bintu byara nk'ababeshya ngiye ibyo bintu byaranyobeye, le peuple yacu yaranyobeye kabisa. Sinzi niyo peuple ya mbere ku isi, donc ifite isinde ry'ingutu nka ririya rimaze des siècles rimaze kwica abantu barenga miliyoni zingahe, enye eshanu, ariko igihe cyose bakavuga ko icyo kibazo kitakwiye kuvugwa kwa ukibaza ese aba bantu muri sosiyete yabo bavuga iki, donc niba iki kitavugwa ikikwiye kuvugwa noneho ni iki? Ukayibo cyoko nituganira nyine kuri ibyo by'isinde, wenda je vais tenter une explication y'iyo tabu nayo pourquoi justement icyo kintu ari tabu. Mais bon pour le moment reka donc turistinge za ayo masinde. Isinde rya kabiri nibuka ryari rihari kuko nari mukuru nyine kandi ndi un acteur politico-social muri ya sosiyete icyo gihe. Hari isinde nabonaga rikomeye naryo bijya kumera nka ririya de type communautaire de type identitaire, ririya rya clivage regional icyo gihe ryari donc iyo ni clivage ibitraversa une communauté ethnique runaka, donc
biturutse n'aho bamwe baturuka mu gihugu cyangwa voilà batuye. Donc icyo gihe à l'époque ya traversaga écrivage régional ya traversaga plutôt la communauté Hutu. Icyo gihe la communauté Tutsi ne connaissait pas ce clivage. Wagura umututsi waba ku Kibuye waba wo mu Ruhengeri waba wahehe mwese mukaba muri abatutsi kwa la première identité mwirotuvagamo byari uko muri abatutsi ariko abahutu bo hari harajemo so clivage régional nayo tuzayireba n'icyayizanye etc. Et d'ailleurs ubungubu muri communauté tutsi aujourd'hui, et tout naho le clivage régional, yarubatswe yubatswe n'ubutegetsi, none bakagira des sous-identités différentes biturutse ahantu baturutse bataha cyangwa bahoze hariya kandi ugasanga nabyo birakomeye birakomeye. Isinde rero irya gatatu ngewe nkeka ko ryagize uruhare rukomeye cyane mbese rujya kungana na ririya n'iriya clivage ziriya za clivage identitaire ni isinde nakwita iry'ubusumbane mu Banyarwanda ubusumbane économique donc isinde ubusumbane mu by'ubukungu donc iryo sinde nza naryita la fracture sociale yari mu Rwanda icyo gihe kuvuga nyine icyobo cyari hagati y'abakize n'abakene uburyo basangiraga umugati muto w'u Rwanda iryo ni isinde ryagize uruhare rukomeye cyane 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 muri explosion ya kawa donc iryo ryagize uruhare intambara yatangiye ntabwo ryagize uruhare mu kwishoza cyangwa ikintu yatangiye donc yabaye un élément accélérateur ikomeye cyane iri ngiri akaba ni naryo ni njyewe nitirira bya bya za milice donc ziriya milice zamaze abantu byaba milice z'interahamwe milice z'abakombozi milice z'aba zizi nkotanyi meme parce que inkotanyi zarukubitaga nyine muri aba ba jeune les jeunes désespérés donc nazo etc. Donc la fracture sociale isinde rero rya nyuma ni ryo nakwita isinde ry'igitugu donc le conflit démocratique ariko nyita quoi la frustration abantu babaga bafite kubera ubutegetsi buta bute umuntu un individu atepanuyisamo kubera ko hari igitugu nta burenganzira buhagije umuntu afite kandi la liberté ari un des besoins fondamentaux de l'être humain et kuko niyo twaba turi abatutsi twembi ariko wowe warandoze umunwa donc twabipfa kwa ntabwo bavuga ngo nta kibazo biteye warandoze umunwa ari kuri wacu no urumva cyangwa tugarutse kuri bya fracture sociale ngo turi abatutsi twembi nta kibazo jya ku meza jyewe jyemburare ubwo uri murya uri umututsi nkajye buri kundira nta kibazo no c'est pas comme ça que ça fonctionne ayo meza wa ubututsi meza ute tuvukana cyangwa umuhutu mwene wacu ndayahirika ntareka ngo tuyicaraneho voilà donc uyu munsi c'était uniquement pour donc
kubakorera kuba listinga gukora liste y'amasinde uko nyabona yari ahari muri 90 igihe intambara yatangiraga yari muri sosiyete y'u Rwanda noneho abateje iyo ntambara bakaba barayiyapuye kuri ayo masinde kugira ngo batumenagure kugira batumenagure cyangwa badupuse kumenagurana. Ubwo rero ndagira ngo muri za kronike zizakurikiraho tuzagende tureba isinde kuri indi uburyo tuzakora hagati mushobora kuba munabitekereza utise mbese isinde rya gahutu gatutsi ubu rihagaze rite mu Rwanda, isinde rya clivage regional bihagaze rite, abantu babanye bate hakurikijwe region baturutsemo cyangwa se batuyemo cyangwa nyenyenye. Ese ubusumbane ubukene abakene n'abakire mu Rwanda bihagaze bite? La frustration économique igeze ku yihe niveau bite? Ese mu Rwanda ubwisanzure bugeze muri politique no mu mibereho y'abantu muri rusange ku buryo haramutse habaye intambara itahasanga abantu b'abarakare bategereje gusa uwabashyira Kalashnikov mu ntoki? Ibyo rero mubitekerezeho tuzabiganiraho, ahasigaye murakabaho, mugire umunsi mwiza, bye bye.